murakoze nyakubahwa president w'umutwe wa depute banyakubahwa vice president banyakubahwa depute mu izina rya guverinoma nshimishijwe no kubagezaho umushinga w'itegeko rigenga komisiyo y'igihugu y'amatora mu rwego rwo gusuzuma ishingiro ry'uyu mushinga banyakubahwa depute komisiyo y'igihugu y'amatora yashyizweho mu mwaka w'ibihumbi bibiri ishyirwaho n'itegeko nimero 39 akarongo ibihumbi bibiri ryo kuwa 28 ukwezi kwa 11 ibihumbi bibiri itunganya imiterere n'imikorere ya komisiyo y'amatora ariyo NEC mu magambo ahinnye mu mwaka wa 2005 iri tegeko ryakuweho n'itegeko nimero 31 akarongo ibihumbi 2005 ryo kuwa 24 z'ukwa 12 ibihumbi 2005 rigena imiterere n'imikorere bya komisiyo y'igihugu y'amatora nyuma rero y'imyaka 18 itegeko rigena inshingano n'imiterere bya komisiyo y'igihugu y'amatora rishyizweho hakozwe isesengura ry'inshingano imiterere n'imikorere byayo rigaragaza ko riri tegeko twavuze haruguru rigena imiterere n'imikorere bya komisiyo y'igihugu y'amatora nk'uko ryahinduwe kugeza ubu rifite ibibazo bimwe na bimwe byakemurwa no gutegura itegeko rishya rigena inshingano imiterere n'imikorere bya komisiyo y'igihugu y'amatora kugira ngo ishobore kugira neza ku nshingano no ku ntego yashyiriweho banyakubahwa badepite ku bijyanye n'imiterere y'umushinga muri rusange w'iri tegeko rigena komisiyo y'igihugu y'amatora hakubiyemo ibitekerezo by'ingenzi bikurikira hari ibijyanye no guhuza itegeko ryari risanzwe n'itegeko nshinga ndetse n'andi mategeko itegeko navuze haruguru rigena imiterere n'imikorere ya komisiyo y'igihugu y'amatora nk'uko ryahinduwe kugeza ubu byabaye ngombwa ko rihuzwa n'itegeko nshinga rya repubulika y'u rwanda ku mpamvu ikurikira komisiyo y'igihugu y'amatora yashyizweho n'ingingo 180 y'itegeko nshinga rya repubulika y'u rwanda ryo kuwa 4 kamena 2003 icyo gihe yateganyaga ko itegeko rigenga rigena inshingano n'imikorere byayo gusa kuri ubu iyo komisiyo y'igihugu y'amatora iteganywa cyangwa se ishyirwaho n'itegeko nshinga rya repubulika y'u rwanda mu ngingo yaryo 140 igika cya mbere a akarongo ka kabiri cyangwa aho igika cya kabiri cy'iyi ngingo ari giteganya ko itegeko ryihariye ari ryo rigena inshingano imitunganyirize n'imikorere byayo nk'uko rero bigaragara inyito yarahindutse hiyongeramo ijambo imitunganyirize ndetse n'ingingo ubwayo y'itegeko nshinga yabaye 140 aho kugira ngo ibe 180 izo nizo mpinduka za mbere zakozwe ikindi itegeko nimero 35 karongo 2005 ryo kuwa 24/12/2005 rigena imiterere n'imikorere bya komisiyo y'igihugu y'amatora nk'uko ryahinduwe kugeza ubu byabaye nanone ngombwa ko rihuzwa n'andi mategeko y'u rwanda kubera ko mu rwego rwo guhuza n'ibyanditse mu mategeko yandi agenga komisiyo mu bijyanye n'abakomiseri ba za komisiyo z'igihugu zitandukanye muri uyu mushinga hongewemo ibisabwa bitari bisanzwe imitegeko risanzwe rigenga komisiyo kugira ngo umuntu ashobore kuba umukomiseri muri komisiyo y'igihugu y'amatora ari byo bikurikira icya mbere ni ukuba atarahamijwe n'inkiko ku buryo bwa burundu icyaha cya jenoside ibyaha byose inyokomuntu n'icyaha cy'ingengabitekerezo ya jenoside icya kabiri ni ukuba atarakatiwe burundu igihano cy'igifungo kingana cyangwa se kirenze amezi atandatu icya gatatu ni ukuba afite ubunararibonye mu mirimo y'ubuyobozi mu nzego za leta cyangwa se izitari za leta ibyo ni ibintu bitatu byongerewemo kugira ngo duhuze n'ibyo izindi komisiyo dufite mu gihugu ziteganya ikindi cya twahinduye ni imikorere y'inama y'abakomiseri itegeko risanzwe rigena imikorere n'imiterere ya komisiyo y'igihugu y'amatora nk'uko ryahinduwe kugeza ubu ubundi riteganya ko abakomiseri ba komisiyo y'igihugu y'amatora ubusanzwe bakora mu buryo budahoraho iyo hari amatora ateganyijwe hanyuma bagakora mu buryo buhoraho gusa igihe cy'amezi abiri mbere y'umunsi w'itora kugira ngo bashobore gukurikirana neza ibikorwa by'amatora ukurikije rero uko biteganyijwe ubu biragaragara ko abakomiseri bakora mu buryo budahoraho bitabafasha kuzuza neza mu buryo bworoshye inshingano za komisiyo mu gutegura no kuyobora ndetse no gutanga inyigisho z'uburere mboneragihugu ku bijyanye n'amatora mu gihe gito nk'icyo cy'amezi abiri yonyine bitewe n'uko nk'uko mubizi hari impinduka zakozwe mu buryo amatora akorwa abakomiseri ba komisiyo ni abikorera
cyangwa se bakabakorera abandi n'abantu bakorera abandi n'ubwo bakorera leta cyangwa se ibyo byigenga iyo hamagariwe gutegura amatora bakurikije igitari munsi y'amezi abiri kandi ku buryo buhoraho kugeza itora rirangiye ku buryo n'ubwo twe twatereje amezi abiri mu itegeko byagaragaye ko ntabwo bijye bishoboka bafata igihe kinini yaba uwikorera cyangwa se umukomiseri ufite akandi kazi akorera undi bikunze kugorana kubona uruhushya rw'igihe kireshya gutyo cyangwa se n'uwikorera kuba yatanga uwo mwanya wose amezi abiri afunze cyangwa se rimwe na rimwe arenga cyangwa se akamara icyo gihe nta kintu yikorera akaba iyo mpamvu muri uyu mushinga abakomiseri ba komisiyo y'amatora twateganyije ko bakora mu buryo buhoraho kugira ngo babashe kuzuza neza inshingano za komisiyo muri rusange bitewe cyane n'uko igihe cy'amatora nacyo ubwacyo cyagabanyutse bityo amatora akaba agiye yegeranye mu myaka kandi n'ikibazo cy'impushya kitoroshye kubona kikaba cyakurwaho aha twafata urugero rworoshye ubu ngubu amatora ya perezida wa repubulika yakorwaga rimwe mu myaka irindwi ubu muzi ko azajya akorwa rimwe mu myaka itanu ni ukuvuga ngo cycle basabagamo uruhushya rwo kujya gutegura amatora iragabanyutse aya abasenateri nayo akorwa mu myaka umunani azajya akorwa buri myaka itanu iyo ni indi cycle nayo igabanyutse kandi agakorerwa urebye mu gihe kimwe n'icyo abagize inzego z'ibanze ndetse n'iz'umujyi wa Kigali ku buryo usanga bikomeje nk'uko bimeze uyu munsi abo bakomiseri igihe wabakeneramo n'amezi menshi ku buryo kugira ngo ubone abantu badahoraho bareka akazi kabo ayo mezi yose bakorera komisiyo nyuma azasubire mu kazi ibyo bintu biragaragara ko bitapfa koroha cyane cyane ko hari igihe amatora ashobora kubera mu bihe bikurikiranye ugasanga bitakunda ko abantu bakora ayo mezi babona uburyo buza inshingano zabo hashingiwe ku itegeko risanzwe nk'uko ryahinduwe kugeza ubu inama y'abakomiseri ubundi yarigizwe nanone n'abakomiseri barindwi bakora mu buryo budahoraho uyu mushinga rero mushya urateganya ko inama ya komiseri yagirwa n'abakomiseri barindwi bakora mu buryo buhoraho barimo perezida na visi perezida icyakora uyu mushinga ukaba unateganya ko iteka rya perezida rishobora kongera cyangwa se kugabanya umubare w'abakomiseri bitewe n'impamvu appointing authority yagena ko ari ngombwa ikindi ni byerekeranye n'ubunyamabanga nshingwabikorwa mu itegeko risanzwe nk'uko ryahinduwe kugeza ubu hari umwanya w'umunyamabanga nshingwabikorwa wungirije wa komisiyo utagaragaraga mu mbonerahamwe ya komisiyo akaba yarashyizweho umwanya washyizweho guhera mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu mu rwego rwo kunganira umunyamabanga nshingwabikorwa mu nshingano nyinshi yari afite byabaye ngombwa rero ko tubigaragaza muri uyu mushinga w'itegeko uwo mwanya nawo urandikwa muri uyu mushinga w'itegeko ndetse agenerwa n'inshingano ku byerekeranye n'inshingano za komisiyo inshingano zihariye za komisiyo y'igihugu y'amatora zaragutse hongerwamo izindi zitari mu itegeko risanzwe arizo izi zikurikira icya mbere ni ugutegura lisite y'itora no kuyivugurura bitari byanditswemo harimo gutegura gahunda y'amatora no kwimenyekanisha harimo kwakira gusuzuma no kwemeza kandidatire harimo gukemura impaka zerekeranye n'amatora uretse iz'itegeko ryateganyije ko zikemurwa n'inkiko zibifitiye ububasha harimo gukora ubushakashatsi ku birebana n'amatora hagamijwe kurushaho kuyategura no kuyayobora neza hakabamo ibyerekeranye no gukorana n'izindi nzego zo mu gihugu n'izo mu mahanga zigira uruhare mu matora ibi byose bikaba byarongerewemo mu nshingano za biro ya komisiyo hongewemo inshingano yo gukurikirana imirimo y'ubunyamabanga nshingwabikorwa bwa komisiyo n'ishyirwa mu bikorwa ry'ibyemezo by'inama y'abakomiseri inshingano za perezida wa komisiyo hongewemo iyo guhagararira komisiyo imbere y'amategeko haba mu gihugu no mu mahanga kuba umuvugizi wa komisiyo no gushyikiriza inzego zabigenewe gahunda na raporo z'ibikorwa ndetse na raporo z'amatora rusange ikindi twanogeje ni imyandikire y'itegeko ubwaryo aho mu itegeko risanzwe ntabwo zari zanditswe mu buryo dusigaye twandikamo amategeko uyu munsi niyo mpamvu muri uyu mushinga imyandikire y'amategeko igezweho yarubahirijwe bityo umushinga w'itegeko wandikwa neza aho buri ngingo yagiye ishyirirwaho navuga titre yivuga bikaba bitari biri mu itegeko twari dusanzwe dufite nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite banyakubahwa ba visi perezida banyakubahwa abadepite muri rusange uyu mushinga ni ibitekerezo by'ingenzi biwukubiyemo tukaba tubashimiye
kandi tubasaba ko mwakwemeza ishingiro ry'umushinga kugira ngo amatora mu bihe biri imbere azarushaho gutegurwa no kugenda neza hakurikijwe ibiteganywa n'itegeko nshinga y'igihugu cyacu. Murakoze.